Tubahaye ikaze mwese abari kutwumva, abari hafi n'abari kure, mwiyumvemo ikaze. Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kirisito. Uyu ni wa mwanya tuba turi kumva ijambo ry'Imana, tuvuga imirimo n'ibitangaza Imana igenda ikora. Haleluya! Imana yacu ni ishimwe. Turayishimye yuko Imana ijya iturinda umunsi ku munsi. Imana ihabwa icyubahiro. Wowe uri kutwumva, ushima Imana ko yakurinze. Wibuke ko hari mugenzi wawe wagiye, yagenda mu nzira agahura n'impanuka ntagaruke. Wibuke ko hari abarwayi bari mu bitaro, ariko wowe uri muzima. Rero uyu mwanya ni uwo gushima Imana. Haleluya! Imana yacu ni ishimwe. Imana yacu ijya ikora imirimo n'ibitangaza. Imana ihimbazwe kuko ari umubyeyi. Mbere y'uko rero dutangira ijambo ry'Imana, turabanza tukiragiza Uwiteka, tukabanza tugasenga, tukayereka gahunda zose. Reka tubanze dusenge mbere yo kumva ijambo. Uri Data wa twese mwiza, uri Imana ikomeye, uri Imana nyamana, uri Imana y'icyubahiro, ugira neza bugacya bukira, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Turagushimye Uwiteka Nyiringabo, wakoze ibikomeye natwe turishima. Turagushimye ko waturinze kuba imihigo ya Satani. Turagushimye Uwiteka Nyiringabo, Imana wabaye mu ruhande rwacu, ababisha bacu baba baratumize bunguri, ariko ndagushimye ko wahabaye. Icyubahiro n'ikibi cyawe Uwiteka Nyiringabo. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yo gupfukamirwa. Ntushyirwe hejuru kuko uri inshuti nziza, ntushyirwe hejuru kuko uri umubyeyi. Mana, icyubahiro n'ikibi cyawe. Akanya nk'aka turakunezerewe. Nyemerera Uwiteka Nyiringabo Imana, nyemerera Data, muri uyu mwanya tugiye kumva ijambo ryawe. Turaguhamagaye kugira ngo uzubane natwe mu izina rya Yesu Kirisito. Utuyobore Uwiteka muri uru rugendo, udufate ukuboko udukomeze mu izina rya Yesu Kirisito. Nkweretse umuja wawe ugiye kutugezaho iri jambo. Uwiteka Nyiringabo, muteretse mu bise by'amaraso ya Yesu Kirisito, musabiye imbaraga zituruka aheraho mu ijuru, musabiye amavuta Uwiteka Nyiringabo. Haleluya! Ndakwinginze mukunzi mwiza, kugira ngo Data wa twese abe ari wowe umuyobora, kugira ngo Data wa twese twumve icyo ushaka kutubwira mu izina rya Yesu. Kandi natwe tugiye kumvira ijambo, Uwiteka uduhe kumvira, uturinde kugira imitima yinangira mu izina rya Yesu Kirisito. Buri wese ugiye kumvira ijambo, Uwiteka Nyiringabo, ndakwinginze kugira ngo akore icyo rimubwira. Urakoze kubyumvise. Rero ngaho buri wese ugiye kutwumva ahabwa umugisha, nawe n'ugiye kuritugezaho nawe umuha umugisha, na kameramani wacu umuha umugisha. Urakoze Data wa twese, ngo komeza ubane natwe, tubisabye twizeye izina ryawe ryera Yesu, amena. Amazina yanjye ni Mutuyimana Rasheli. Murabibona rero ko ndi kumwe na mugenzi wanjye, nawe muhaye ikaze. Murakoze cyane. Nkunda ukuntu rwose ahorana umunezero, ahora yishimye. Nguhaye ikaze. Murakoze cyane. Amen. Murakoze kumpa ikaze. Yego. Rero nanjye amazina yanjye ni yayandi, ntajya ahinduka. Ndi Muhongerwa Grace, ndi umubyeyi ushima Imana. Amen. Ibindi Yesu aduhana umugisha. Rero Imana tugiye ishimwe. gusangira hamwe ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi 104. Ni wa muririmbyi, ni muririmbyi. Iki gitabo njya ngikunda cyane, namwe ndakibakundishije. Yego. Mujye mukunda gusoma ijambo ry'Imana, ko Amen. twamaze kumenya neza ko ijambo ry'Imana ni umutsima utera imbaraga. Yego. Ijambo ry'Imana niryo rijya riruhura, niryo rimara umubabaro, niryo ritanga umunezero. Ijambo ry'Imana rirarema. Haleluya! Amen. Imana ishimwe. Reka dusome mu izina rya Yesu Kirisito. Yego. Nabwiye ngo turasoma Zaburi y'104. Haratubwira ngo: "Mutima wanjye, himbaza Uwiteka." Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. "Uwiteka Mana yanjye, urakomeye Yego. cyane ndetse. Mutima wanjye, himbaza Uwiteka." Haleluya. Mutima wawe, himbaza Uwiteka. Haleluya! Yego. Muntu udukurikiye ku Cyizere TV, umutima wawe nuhimbaza Uwiteka. Ntihagire Yewe ibindi mugabo. uhimbaza. Umutima wawe nuhimbaza Uwiteka. Yego. Yewe mubyeyi, yewe mukobwa, yewe musore, umutima wawe nuhimbaza Uwiteka. Haleluya. Haba hari ibindi bintu hari byaba biri ku ruhande waba uhimbaza, ariko ibyo byose nta mumaro. Igikuru, icya mbere cyo ni uko uhimbaza Uwiteka, niyo Imana shingiro. ishimwe ni uko. Ni ijambo ry'Imana, niko ritubwiye. Ntabwo ari ijambo rya Mama Prince, ako ni akandi kazina Imana yampaye. Hareruya! Amen. Imana ishimwe. Mutima wanjye, himbaza Uwiteka. Rasheli, umutima wawe nuhimbaza Uwiteka, Ntihagire ibindi uhimbaza. Mu mutima wawe ntihagire ibindi bintu bibamo, ntihagire ibindi bintu ubangikanya n'Uwiteka, ahubwo mu mutima wawe habemo guhimbaza Imana, mu mutima wawe habemo gushima Imana, mu mutima wawe habemo kwihana ibyaha, Haleluya. mu mutima wawe habamo umunezero w'Imana, Imana ishimwe. Mu mutima wawe aho kubamo ibindi bintu bidafite umumaro, mu mutima wawe hahimbaza Imana. Umutima wawe Hajye hahora himbaza hahimbaza Imana. Imana. Uko bwije n'uko bukeye habe hahimbaza Imana. Haleluya! Amen. Imana ishimwe. Ngo mwambaye icyubahiro. Wambaye icyubahiro. Wambaye icyubahiro no no gukomera. Wambara icyubahiro no gukomera, wambara icyubahiro no gukomera. No gukomera. Haleluya! Amen. Ni ukuvuga ngo wambare icyubahiro cy'Imana no gukomera kw'Imana. Bivuze ngo muri uru rugendo biradusaba yuko twambara icyubahiro cy'Imana no gukomera. No gukomera. Imbaraga Muri uru z'Imana. rugendo. Muri uru rugendo Imana idukomeze, Haleluya. kuko udakomejwe n'Imana waba ufite ikindi kibazo gikomeye. Cyane rwose. Wambaye icyubahiro no gukomera, ku murongo wa kabiri, wambara icyubahiro. Wambara umucyo. Wambara umucyo nk'umwenda. Nk'umwenda usanzura. Nk'umwenda ukinze mu ihema. Imana ishimwe ni ukuri. Ngo ijuru nk'umwenda ukinze mu ihema. Imana idushoboze. Ni izindi mbaraga. Birasaba izindi Ni mbaraga. ukuvuga ngo ntabwo amazi ari yayandi. Ni ukuri. Muri iyi minsi turimo ni injyanamuntu. Ni ukuvuga ngo biradusaba ko twambara izindi mbaraga zo kugira ngo tubashe gukiranuka. Ni ukuri. Twambara umwambaro wo gukiranuka, twambara umwambaro wo kwizera, twambara umwambaro wo gukiranuka ku gato no ku kanini, ahagaragara n'ahatagaragara. Abantu njya nkunda kubana nabo umunsi ku munsi, njya nkunda kubabwira ngo mureke dukiranuke ku gato no ku kanini. Ariko nibyo. Dukiranuke ku hagaragara n'ahatagaragara, N'ahatagaragara. aho batureba n'aho batatubona. Twambara uwo mwambaro wo gukiranuka. Gukiranuka. Yewe mugabo, ambara umwambaro wo gukiranuka. Yewe mugore, ambara umwambaro wo gukiranuka. Yewe mukobwa, yewe musore, twambara umwambaro wo gukiranuka. Ndababwira nanjye nibwira, kuko bino bihe turimo ni ibihe by'injyanamuntu. Abantu barimo baragotomera ibyaha nk'abagotomera amazi. Ntibagitinya iby'Imana, ntibagitinya ijambo ry'Imana. Yewe muririmbyi, we muvugabutumwa, yewe mukozi w'Imana, tusabe Imana iduhe imbaraga kugira ngo twambare umwambaro wo gukiranuka, kuko amazi si yayandi. Ya yandi. Ibihe birakomeye, ibihe birakomeye, ariko biradusaba ngo twegere Imana cyane kuruta uko wajya kuyegera. Ni ukuri, Imana idushoboze. Nubwo abantu twitwajije ngo insengero zirafunze, ariko yewe yewe, insengero nubwo zifunze, hari urusengero rudafunze. Ruba mu mutima. Urusengero rwa mbere ni uru nguru. Ni ukuri. Twambara umwambaro wo gukiranuka. Wo gukiranuka, ni ukuri. Haleluya! Amen. Twambara umwambaro wo gukiranuka. Hari umuririmbyi ujya uririmba ngo umwenda ngo ukingirije ahera, ngo watabutsemo kabiri, ngo natwe ngo twigerereyo. Wese yigerereyo. Ni ukuvuga ngo ntabwo uhejwe. Umwenda ubwo ukingirije ahera watabutsemo kabiri kugira ngo nawe wigerereyo. Gerageza, haranira kugira ngo wambare uwo mwambaro wo gukiranuka. Nta wundi mwambaro, ni umwambaro wo gukiranuka. Gukiranuka. Ni umwambaro wo Haleluya. Imana yacu ni Imana yera, irera kandi irakiranuka muri byose. Muri byose, ni ukuri. Imana idufashe. Imana idushoboze. Muri iyi minsi ibintu birakomeye. Muri iyi minsi ni ibihe bidusaba kugira ngo twegere Imana cyane, itwihishurire, iduhe imbaraga tubashe kunesha iby'iyi si, kuko iyi si ibyo irimo iradutwaza igitugu, kandi iyi si nta mpuhwe idufitiye. Satani arimo arakora ku mugaragaro. Umugaragaro rwose. Rero no turasaba imbaraga Imana kugira ngo itwambike imbaraga tubashe kunesha ibi byaha. Niba umuntu asambana akaza mu nzu y'Imana agahagarara ku ruhimbi, niba umuntu yiba akaza agahagarara ku ruhimbi, urabona tugana hehe usibye Imana yonyine? Imana rero ni inyembabazi, ihora iteze ibiganza. Ijambo ry'Imana niryo ryambwiye neza ngo Imana yanga icyaha, ntabwo ijya yanga umunyabyaha. Rero umuntu wese uduteze, umuntu wese uduteze amatwi ku Cyizere TV, ndakwingingira kugira ngo ugarukire Uwiteka. Nimuze dushake Uwiteka mu gihe bigishoboka ko abonwa. Umunyabyaha areka ingeso mbi, tugarukire Uwiteka. Nimuze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka. Nimuze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi ni inyongera. Ibindi duhimbana nabyo ni inyongera. Umuririmbyi n'uwaririmbye neza ngo kubaho neza ni byiza, ngo kugira ifeza n'izahabu ni byiza, ngo ariko ikiruta byose ngo uzandindire ubugingo. Imana idufashe, Imana idufashe, Imana idufashe kandi turengere muri ibihe bikomeye, muri ibihe bitoroshye. Imana niturengere, niduhe gukiranuka ku gato no ku kanini, nitwambike imbaraga, idushoboze, iduhe umutima uciye bugufi, iduhe umutima ukangutse, iduhe umutima uhindishwa n'ijambo ry'Imana. Haleluya. Iduhe umutima wa wundi wari muri Kirisito Yesu, kuko twebwe ubwacu ntabwo twakwishoboza, ariko turi abanyantege nkeya. Imana irabizi ko turi ibibumbano by'intoki zayo. Niyo yatwibumbiye, niyo yatwiremeye, izi uko yatubumbye, izi uko yabumbye umugabo, izi uko yabumbye umugore, izi uko yabumbye umukobwa ndetse n'umusore. Buri muntu iramuzi. Kandi icyo nkundira Imana, ntabwo ijya yitiranya amazina, ntabwo. Rero yewe muntu duteze amatwi, garukiraho, nimugarukire Uwiteka. Nimuze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi tuzabyongererwa. Imana idufashe kandi tugirire neza. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Uri Imana nziza, uri Imana ikomeye. Turagushimye Uwiteka Nyiringabo kubw'ijambo ryawe. Turagushimye kuri Imana izi gutegura. Turagushimye Uwiteka ko uzi iby'imitima yacu ikennye. Mana, icyubahiro n'ikibi cyawe. Turakunezerewe mukunzi mwiza. Uwiteka Nyiringabo, ijambo ryawe ryarambwiye ngo abo ukunda urabacyaha. Ndagushimye Data wa twese Nyiringabo ko ureba mu mitima yacu. Ndagushimye Mwami kuri Imana itwifuriza ibyiza atari ibibi. Niyo mpamvu nguhamagaye kugira ngo uze mu mitima yacu uyihindure. Uwiteka Nyiringabo, abari bafite ibyaha bave mu byaha mu izina rya Yesu Kirisito. Nyemerera Data mukunzi mwiza, umubare w'abihana ube mwinshi mu izina rya Yesu. Data wa twese Nyiringabo, turakwinginze, nyemerera Data Nyiringabo, abantu bave mu bidatunganye mu izina rya Yesu Kirisito. Buri wese wumvise iri jambo, nyemerera Data wa twese rihindura umutima we mu izina rya Yesu Kirisito, kuko Data. Data wa twese, icyo tugusaba, turagusaba kugira ngo uzaduhe ubugingo. Turakwinginze, mukunzi mwiza, turagusaba ubugingo, Uwiteka we. Turagusaba kugira ngo tuzakubone amaso ku maso mu izina rya Yesu Kirisito, kandi uzaduha iherezo ryiza. Urakoze, Mwami Imana yacu. Ngaho nyemerera, Uwiteka we, Mwuka Wera azaganze, Mwuka Wera akomeza akore, Mana Data wa twese, icyo umutuma. Urakoze kubyumvise. Rero tubisabye twizeye izina ryawe ryera Yesu, amen.